Umuriro ubu urarwaye. Ndakubwiye ngo ibyari ibyuya bigiye kuba amaraso. None se basi reka nkwereke. Unyereke iki? Unyereke iki? Jye nawe ubwo ahubwo reka nkubwire, ibintu byose bigiye birahindutse, kandi nakubwiye ko ngiye ngomba kundongora. Urabikora, ntubikora? Kamanze nkwereke ho gato. Urabikora, ntubikora? Amategeko, abanyamategeko bagenderaho imyanya yarahawe agasinya. Pepenesi, waramutse? Urabona bimeze bite se? Urabona biri kugorana, ariko wenda biraza kuza gukunda. Bwayikize. Ntabwo none se? Oya, nta mabuja, ariko ngwino tubanze tuvugane. Icara hano. Uretse reka. Icara, ariko tubanze tuvugane. Icara hariya. Mwagiye mureka. Ndi gukora nabi akazi kanjye, mama? Ntabwo uri gukora nabi, ahubwo ngenda ashaka kuguhindurira ubuzima. Guhindurira ubuzima? Nshaka kuguhindurira ubuzima, ibi bintu ukabivamo, sibyo se? Ntabwo uzumva icyo mubwira, ibintu ukabivamo, njye nkaguhindurira ubuzima. Gusa nkuguriye nk'utumoto tubiri, ntabwo wabyumva? Moto? Moto nyine. Ntabwo ngenda umutekinisiye kandi. Uri umutekinisiye? Niko kazi kanjye nkora. Ku buryo ugomba kuba umutekinisiye ukumva ko njyewe utankiza umusonga afite. Ariko ntimukigire abana. Erega uyu mugabo ntabwo aba yagiye isafari. Wumvise ibyo nkubwira? Urabyumva? Bitekerezeho, umbwire vuba vuba. Namwereka. Aka kanya sindi mabuja, nyita chéri. Ya chéri, byo rwose nawe nahise ndi chéri wawe. Ngewe hano naje mu Aka kanya sindi nyokobuja, ndi chéri. Reka nigendere, ndumva. Ngo uvuze ngo iki? Ubwo akazi reka nkihorere nigendere, kuko akazi niko kari kanzanye. Ukumva ko jyewe unyumviye ubusa? Oya, ntabwo nkumviye ubusa, cyane ko nigeze nanagusubiza. Ubwo tubifashe nkaho ntacyo wavuze. Reka, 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 ntabwo bishoboka. Ntabwo ushobora gusohoka muri iyi nzu. Ugomba kugira gute? Ugomba kundongora. Yesu, ko ukumva ko unyumviye ubusa? Kambaye. Kagize ute? Kabaye, ugomba kugira gute? Ugomba kugira gute? Mbese ako niko kazi wampamagaye ngo nze gukora? Ariko akazi kabonetse kose ugomba kugakora. Niba nkubwira ko ngomba kuguhindurira ubuzima, mwajya mureka kwigira abana. Uburari bugasanga va mu bukwe jijuka. Mwumvise neza? Ibintu buri murabizi. Hanyuma se bose none? Itonde. Kabaye. Twamusetse. Akira rero, gira ako bitabye. Boss ntawe uhari, nibyo wari ugiye kumbwira. Wumvise? Boss hari uhari se? Mboye iki? Mboye iki? Ipensi. Ipensi? Ipensi ikora iki? Ipensi. Ipensi? Ariko itonda, ariko siko musetsa. Si ubwo muba mwigira ibiki? Jyewe ukumva ko unyumviye ubusa, uri kumva? Ariko None reba. se wabimbwira? Reba ariko. Ntabwiza ukuri. Ariko si ubwo buri mu biki? Ndumva nshyushye. Sibyo se navugaga? Urashyushye nyine. Ndi kubirirana. Muri kubirirana nyine, nibyo navugaga. Wawe, ariko ni umusore mwiza kabisa. Reka mubwire, umuriro. Umuriro ubu urarwaye? Ndakubwiye ngo ibyari ibyuya bigiye kuba amaraso. None se basi reka nkwereke. Unyereke iki? Unyereke iki? Jye nawe ubwo ahubwo reka nkubwire, ibintu byose birahindutse, kandi nakubwiye ko njye ngomba kundongora. Urabikora, ntubikora? Hmm? Reka mbanze nkwereke ho gato. Urabikora, ntubikora? Urabikora? Kuramo ino pantaro, kuramo, kuramo. Reka nkubwire. Niko. Ibi ni ibiki muri? Nta soni? Bampe telefone muhamagare. Wivuga ngo njeje, nta soni, nta soni. Umugabo aragenda, nawe ukinjiza Turi gukora ibirazi. Televiziyo. Televiziyo yarapfuye. Ibaze ko atari we wari wabivuze. Televiziyo ukajya hejuru ye. Niko. Nakwiboneye, nakwiboneye. Nta n'icyo wasubiza. Mubaze pe. Ndabivuga, ndabivuga. Umbwira iki? Umbwira iki? Muretse nkubwire, nta kintu dusanzwe dupfa. Iki? Ntituri inshuti? Hanyuma ibi ni ibiki urimo? Umugabo azajya ajya guhahira. Ibara ni imashini se ifunguye? Oya, genda. Umva nkubwire. Ko niwe Reka. umutera imikoshi, niwe umutera n'umwaku. Ariko se kuba uri mushiki we bivuga yuko waza winjira mu nzu uko None Umva aha ni kwa musaza wanjye. Genza gake, genza gake. Genza gake. Genza gake. Iki? Ndakwinjiza, ntubibwire umugabo wanjye ko hari icyo waribonye, urimire no mu nda. Ngenda guha icyo ushaka cyose, nubwo uri mushiki we, urimire no mu nda. Ndaguha icyo ushaka, icyo ushaka ndakiguha, sibyo? Ubwo ni igicuma cyo kugira ngo Niyo naguha basi 500,000 ntiwanyakira? Ku buryo ama ibintu amaso yanjye abonye. Ndakwinginze rwose, ndanapfukamye. Nta kintu ubonye. Nubwo Oya, wimbwira ngo ntacyo mbonye wa reka musore we. nkubwize ukuri. Cyangwa mvuze induru, rubanda rwose ruze rubote. Nyamuneka. Mureka nyinjira ku muntu. Umva wakabyara. Asane. Uvuga ngo Ndi umutekinisiye. rwose. Umutakane se urimo uratekereka iki? Utanyangiriza izina nyamuneka. Ubundi yaragiye kunyereka insinga. Azikwereka gutya? Mugerekeranye we. Oya, hano oya, hari oya, isimusiga. oya, oya, Nimureke noneho njya ntabwo n'abantu babimenye. Oya, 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 nyamuneka. Umva nkubwire, ahubwo umva, njyewe ngaho genda, njyewe ndayaguha, ndayaguha mu izina ry'Imana, ndayaguha, ndayaguha rwose. Yewe, n'ako kazi noneho kaguma. Shwi.